Yes inshuti za Ruta TV One, reka dutangire tubakira hano kandi mu kiganiro cya buri munsi mu minsi ishize mwagiye mubona inkuru twagiye tuzana ndetse kugeza no ku munsi w'ejo aho twakoze ikindi kiganiro kabemeza yuko neza uyu munsi aribwo nza kubaheza ikindi kiganiro gishasha twakoranye na SP ndetse n'umugabo wiwe. Rero reka dutangire twakira SP ndetse n'umugabo we. Usarire umugabo we sindafata izina ryiwe, gusa nzi yuko ari Papa Shema. Reka twakire Mama Shema na Papa Shema mu kiganiro. Muhawe ikaze cyane, nimwegere kandi mwikiriza abantu bumve ko mwahageze. Twahageze murakoze kutwakira. Mama Shema nawe turi kumwe. Yego. Okay. Rero nshuti za Ruta TV One, tugiye kubaza aba bantu utubazo buri muntu wese yagiye ambaza muri comment. Ndaza ntugeraho buri muntu wese asubire kuri comment yiwe yagiye ambaza, arasanga nabajije ico kibazo kabisa. Hanyuma reka ngusabe nimba ari ubwa mbere ugeze hano kuri iyi channel yacu wakanda subscribe kugira ngo uzazone ibiganiro bya buri munsi, kandi nimba usanzwe warabikoze n'ubundi kandi uhawe ikaze kuri Ruta TV One. Murakoze cyane. Hanyuma tugiye gutibuka mu kiganiro, kantangire nsesengura. Twavuganye na Mama Shema. Tukivugana na Mama Shema mbere, Mama Shema yatubwiye yuko umugabo wiwe yaje muri Afrika aza atamusezeye kandi aza mu buryo butumvikana, ati ndetse yewe ari no mu bakobwa aho anategura kuba yashaka undi mukobwa bakazabana, ati ngewe akanta. Niko Mama Shema yavuze. Bukeye duhamagare Papa Shema, nawe avuga amakuru yandi menshi, aravuga ati uriya mugore ati yarananiye. Sinzi umuntu uri mu rusaku muri mwebwe yitunganye wendaho. Papa Shema aravuga ati uriya muntu yarananiye, ati njewe ntabwo nigeze mubera ikizira, ahubwo niwe wambereye ikizira. Ati nubakiye mama wiwe inzu muri Uganda Kampala, ati turasubira kandi ntegera abahurumuna biwe bakuru biwe babiri ndetse na musaza we, mbese abavandimwe biwe batatu. Ati ku mafaranga yose ya Papa Shema, ati Mama Shema ntabwo yakoraga. Uko niko Papa Shema yatubwiye. Rero tugiye kuzana muri ibyo, tugiye kugarura bya biganiro mwagiye dukora nje namwe, ngende mbaza buri umwe wenda nimba yemera ibyo wabo yavuze. Reka wenda duhere kuri Mama Shema. Mama Shema, ejo bundi twagize gutya tubona Papa Shema aravuze ati yakubakiye inzu, yubakiye mama wawe inzu, atariko ntabwo wigeze ubiha agaciro. Ese ari amagambo yatubwiye yose, ndizera ko wanakurikiranye kiriya kiganiro neza, ari amagambo avuga ngo inzu mbese ntubihesha agaciro, abavandimwe bawe ntubihesha agaciro, ibyo bintu byatewe n'iki? Kandi wamara akaba ari nawe uza kubivuga kuri channel wa mbere, kandi uzi yuko nawe uba ufite ayo makosa. Uhawe ikaze rero dusobanurire. Rero njyewe navuga ibintu byinshi kandi byose nta kuri na kumwe kubirimo. Icyavuga ngo yubakiye mama wanjye inzu yarabishe. Njye nubakiye mama wanjye inzu yaje kuza muri Amerika, njyewe narubakiye mama wanjye inzu Kampala, inzu yabuze kera banayibamo. Bavandimwe banjye ari kuvuga ngo yarategeye, ngo ntabwo nakoraga, nanjye narakoraga, ngo icyo dufata amafaranga nyine tuyabohereza baraza, nanjye muheza ndi bategere byishimo muri ubu nawe aza dusange inzu yayashize. Wamuhaye abagore biwe ndetse namenye ko amafaranga nyine yayagenjeje, ariko njyewe buri kimwe cyose twakiganiragaho, njye nkabwira ngo twakiganiriyeho nyine twumvikanye nk'umugabo wanjye,
ariko yamara wenyine tumenye ibintu yabigenjeje ariko biriya byose yakoze yarabishe nta kuri na kumwe kuri nta nubwo ngo njye ntabwo ukora none se ngiye mbayeho n'ubu yansize ubu ngubu karagira ngo kitubeshejeho n'abana twese tubeshejweho n'ikitari gukora sinureka gukora ko nanjye mfite amaboko kandi nanjye maze kuba umuntu mukuru mama mukuru mama w'abana babiri rero sinokomeza nyine kwigira nabi kuko ninjye ufite gutunga abo bana ahise yaranyanze inangira n'abana abona ko abandi bagore nyine ntaho duhuriye nabo rero ibyo yirirwa aja kubesha yisigura ni ibintu aba ari kubesha ubwo yaje arabesha ngo yubake mu wangizo ngo yatege ngo bakuru banjye ngo na musaza wanjye byari nyine ko twafatikanyije nabwo yanyongeyeho makeya ndamubwira nanjye ngo dufate amafaranga nyine twohereze muri munazi ngira ngo arabigura nawe kumva ahita yajya ahenze umugore we yasize iyo ngiyo muri Afurika rero ngewe uwo mugabo kama abaswahili bazavuga ngo kimeumana hari akantu papa shemu unyemerera ube wihanganye ntusubize ubu nyine mbaze mama shemu uravuze ati rero oya ntari ube wihanganye bukeya mama shema aravuze ati papa shema amafaranga y'inzu yubakiye iyo nzu yavuze kuko yubakiye nyirabukwe iyo nzu yaje muri Amerika yarubatswe ari rindi jambo rishasha numvishijemo aho hagati aho aravuze ngo papa shema amafaranga bamuhaye ngo yohereze muri umuna wiwe mbese mwafatikanyije mwembi kugira ngo mwohereze muri umuna wa papa shema ati papa shema yarayafashe ayarengurira ku mugore yasize muri Afurika ese icyo kintu uwo mugore yasize muri Afurika ni rishasha mama shema icyo kintu nacumvise nabi cyangwa ni ukuri yasize undi mugore hano muri Afurika yasize undi mugore hano okay urakoze hanyuma reka duheze papa shema nawe ijambo papa shema mbere yuko usubiza bino bintu uraza kutubwira mbere ku bijyanye n'ibyo yavuze mbere umugore wawe akurega kuja mu bakobwa akurega kuvuga ngo wagiye utamusezeye ibintu byinshi gutyo noneho tuze ikiganiro cyose waragikurikiranye ni nayo mpamvu utagenda mbivugamo ngo mbisubiremo byose papa shema waduheza ubusobanuro kandi uze kutirengagiza kudusubiza ku kintu kijanye n'icavuze ubu nyine ngo wasize umugore no ukaba uja kuvuga amagambo kuri YouTube uzi neza kuko wasize undi mugore hano icyakabiri tubwira impamvu wagiye kuvuga ngo wubakiye nyoko bukwe inzu kandi ari umugore wawe yubatse bidusubize murakoze cyane mbere ibibazo byabaye ibibazo byinshi bitandukanye kuko ingo nyine zigira ibibazo bitandukanye bidasobanutse cyangwa se bikaba mu ibanga iyo ngiyo jewe n'abaza ngo sinzoza ku ibibazo byanyu banyuma ama YouTube ibiki n'abaza ngo sinzahaza ibibazo n'iby'abantu babiri umugore wanje mama shema arabizi nagaza mbimubwira cyane ariko sinari nikunda ibintu z'amatelefone z'ama YouTube noneho ikibazo kimaze kuba kuko simbisubiramo cyane ngo wenda ngo mbisubiremo ku byo twabuze ndagenda nca hejuru mbabwiye ko bimeze kugeza ntibutse ku ngingo ya nyayo cyangwa se ibyo bibazo avuze n'ibyo mbajije ego ntabwo tuba twaje hano gukina tuba twaje ngo dukemure ibibazo dufite abavandimwe bakidukunda dufite inshuti tuba dushaka nyine ngo si ukuvuga ngo twaje guterana amagambo cyangwa twaje kugira ngo umuntu wenda watekerezaho ikintu runaka amenye ko umurongo wacu akunde cyangwa nyange ariko yumvishije ukuri noneho
Shema niwe murabizi ko ari waje muri Amerika mbere nje asigara muri Afurika. Yego. Kandi iyo umuntu ari muri Afurika cyangwa se ahandi kugira inshuti nyinshi ugirira abahungu iz'inzungu abagabo abakobwa abagore bagati bivuze ngo ni uko utandukanye n'inshuti wenda z'igitsina gore mu buryo butandukanye nazo kubera ko wubatse. Okay, none hagira igihe jewe ndaza usanga mu mashini ibibanza kuko nababwiye ukuntu zagiye bitafate neza mu nzu nyine simbona icyubahiro ngomba nk'umugabo n'imikanyinzu yose ntanzitayeho simenye ibizari kirimo ndamubaza nyine ugasanga nyine wenda ari mu bindi bye ntanabyo aribyo kumubaza ibyo bintu birambabaza birekera aho ngaho ndaceceka. Sinzi nimba ari papa Shema uri ahantu hari nk'urusaku ukuntu. Reka nigire kuko tuba turi mu kazi murabizi umwanya wose. Okay, nuko noneho mare ibintu mbanza mbasubize ku kibazo kijanye na murumuna wanjye. Noneho namubwiye kuri murumuna wanjye ati buri muntu agenda ategera wenda uwo mu muryango umwe ndanga birumvikana. Nuko dutangira gukorera amafaranga nishyira kuri akawunti mama Shema zavuga ngo yego yadakoraga nyine yarakoranye n'ababwiye ngo ntarayakora yarakoraga ibyo bitari cyane kuko iyo waba ukora cyane uba wabona akawunti atayakora cyane. Yarakoraga nyine bene ubwo bukeya nubwo n'ababwiye nyine ngo ntiyakoraga yarakoraga. Noneho ga dusaba amafaranga kuri akawunti tuvuga ngo tuzatumira abo ngabo nyine murumuna wanjye Ibyishimo nawe atumire nyine abandi. Nje kubona mbona atumiye bakuru biwe batumiye na musaza we. Ariko kuko nababwiye ngo yatumye nyine yabatumiye nta mbese atangiye ndesheje inama yigeze kubimbwiraho bwa mbere. Nari kubimbwiraho bwa mbere mbirekeraho ko nari ntarafata umwanzuro. Ambwira ko aza ko agiye gutumira muri famiye ye. Imanza kubona nyine abatumiye ntasuye kugendeshwa inama kandi kuko bisanzwe. Ariko mu by'ukuri yari yambwiyeho mbere nabwo bitaraje muri gahunda. Icara gikora ndaceceka irasuzugurwa nyine numva umuntu w'umugabo numva ndasuzugurwa nyine numva zakoze sizo. Mbirekera aho ngaho nyine ndaceceka ndababara nk'umugabo ndaceceka ndababara nyine ndaceceka. Akubwiye yuko azotumira abakuru biwe wowe wahise wumva kuko usuzuguwe. Ambwiye noneho yambwiye gutyo ko azabatumira. Noneho ndibaza ndabacishe ko twari twavuze umwana uzatumira tubanze dushaka amafaranga twembi dutumira umwe ese ni guti wagiye kubatumira bose kandi twabumvikanye. Numva ndasuzuguwe birambabaza. Nta kibazo reka mbireke wenda tuzakorera andi mafaranga dutumire naje ntumire murumuna wacu. Icyo kibazo kirangira gutyo kugeza aho batangiye kunkorera biriya byose bituma ngira igitekerezo cyo gusubira muri Afurika. Kandi rwose nari naraje mvuga ngo ngiye kuba hano nsanze umuryango wanje. Na cyane ikintu cyatumaga ntinda muri iyo ngiyo muri Amerika nuko
kureba abana banjye nareba Shema basi ni umusigo kubera ko ari abana nkihangana icyo kibazo gisa n'abagihembutse bityo ariko tutumvikana noneho ikindi kibazo kijanye na mukecuru cyangwa se mabukwe nuko iby'inzu narabibabwiye mbabwira uburyo byagenze mbabwira ko nafashe amafaranga yanjye nakoreraga amaguriro inzu muri Kampala hari abahazi hari n'abahunga niko habaho umujyi mukuru wa Uganda uvuga ko naguze inzu ariko ibyo nabivuze nafashe amafaranga ntangira kubika amafaranga kugira ngo nzabagurira inzu hari ibyo bibazo nyine mbona atanyubaha mbona rwose atanajari atari ko no kubibona ndaza mbaza natumye n'umuntu ndamubara tugenda mbariza inzu ya Kampala umbarize ngo nangahe kugira ngo nyigure ariko nyine sinamubwira icyo nshakira nje cyari kugira ngo nubakire ababyeyi amafaranga ndayapanga ndayuzuza umuntu ayashakira inzara ayibona ariko bigeze aho ngaho nasanze atekereza ese ejo waje kugura inzu nta gaciro ndi guhabwa ni ukuvuga ngo bizaba bimaze izi faranga zizaba zigendeye ndavuga ati nanone kubera ko nari kuvuga ngo ndayibagurira n'umutima mwiza n'ifaranga zari zihari reka mbe nitonze nzaba nyibagurira basi ngume mwumvishe basi abanza nyubahe ashire mu gaciro nabimubwire yumve ko nyine nta mutima mubi urimo nta kibazo gihari so impamvu nababwiye ko naguriye umukecuru inzu yo mabukwe kandi wenda ntabwo yimuguriye nyine nuko nari ndifite ku mutima kandi amafaranga yari ahari niyo mpamvu nzitirira ko nayimuguriye kuko mu mutima wanjye ndabizi ko wenda ushobora kuba narayimuguriye ko nshakishije amafaranga nshakisha n'umuntu uzoza kuyigura aranayibona kumvikana amafaranga niyo mpamvu naje ndababwira ati narayimuguriye iyo utamaze kugira ngo umuntu gutanga amafaranga cyane gisigaye papa Shema aho ngaho njyewe hari ahantu usigayeho kandi mpise mumbabarire wenda kuba nsetse wagize gutyo uterura ijambo uravuga ati namuguriye inzu ariko ubu ngubu tubwiye yuko inzu wayiguze mbese niko mu bitekerezo wari ugiye kuyigura ntiwayigura kandi wumve neza ntabwo ngiye ku ruhande rw'umugore kandi n'umugore nawe yumve yuko ntaje ku ruhande rw'umugabo papa Shema rero uratubwiye ati inzu wamuguriye nyokobukwe none ubu nyine uraje uratubwira ati nta nzu wamuguriye ubwo se twebwe ko numva tayari hari udukosa tubiri kera ngushinje narinzi ngurahakana ko nta mafaranga wabonye yo gutegera uwo byishimo muri umuna wawe tiwabihakanye narinzi ngurahakana kuko ibyo ngibyo avuze ngo niwe wubakiye mama wiwe inzu tubihakanye ahubwo uvuze yuko wari ubifite igitekerezo ntibyawe so inzu arimo nyokobukwe ubu nyine ni iyande ninde wayiguze kuri icyo cyangwa umuna wanje okay murabuze ko mubifata papa Shema duhere ku nzu yego ntabwo turi guseka si ibisekeje kuko turagira ngo twikure mu abantu bari kudutekereza nabi ikijanye n'inzu nababwiye ko nayiguze yego narayiguze sinzi ariko se none se kuba narakoreye amafaranga gatuma n'umuntu akaza kwishaka kuko sinayiguze gutanga gusa
amafaranga nanone sinoyatanga. Papa Shema, ayo mafaranga se ukimara kutayigura warayohereje se? Sinayohereje, nakubwiye ko narinze ngo Mama Shema abanze afite icyubahiro cyaje ngomba ko umugabo ushyire mu bikorwa. Icyubahiro Mama Shema yari kuguha cyari ikihe? Ni ukunyubaha, tukagira inama, agatuza nk'umugore wanjye, akamubwiza ukuri kose ukuntu ibintu bimeze, akanyumva kandi kuko ntaza ntegera, ntaza ashaka no kumuvuga. Nicyo cyatumye ndavuga ati uwo mupangu wose ndawukora mvuga mushakisha amafaranga ngura inzu kugira abantu baje kuyireba bakayibona none abereka n'amafoto uko byagenze bakayimwereka, ariko je mu mutima waje niyo mpamvu nababwiye ati narayiguze kuko umutima waje numvaga narayiguze ko amafaranga yarahari narayibonye numvaga narayiguze bifata kaho nayiguze kubera yuko nari mbifite mu mutima kandi amafaranga. Papa Shema, ndumva ibintu bitoroshe kuvuga ngo ndakubaza ikindi kibazo. Ese uwo mugore agushinja wasize ino arahari? uwo mugore ari kunshinja muri ukuri, reka mbabwire bukiriwe. Yewe nashatse Mama Shema mukunze pe, ariko hari umugore kuko yavuga ngo nari ngiye abagore benshi niko yabivuze. Ikiri umusore hari umukobwa twakundanaga ariko turabona noneho tugakomeza tubazanya amakuru uko bimeze, akanganiriza bakamuvugaga ngo ufite abandi bagore. Ex wawe? Ni ex wanjye, akavuga ngo none umuntu utazoganiriza ex wiwe none se aba yabaye umwanzi. Oya, ariko kameme hari ibiganiro mutagomba kuganira nawe mu gihe uba uzi ko uri umugabo. Hari nyine hari aho ni ukuvuga just twaravuganaga iwe akamavuga ngo ukira uko turavugana ngo ibindi ni umugore wanjye iki, iwe akabitekereza ukundi kandi twari ko tuganira ibintu bisanzwe. Tiwumve ko uko kugufuhira ko ari urukundo agukunze. Iyo aje kuba ari urukundo abambaza cyangwa akanyubaha, akabibona nyine ko anyubaha, akambaza atuje nyine nk'umugore, naho yarazaga ngo iki n'ibiki nguyu nawe ngo kandi urumva amagambo y'abagore nawe urayazi. Papa Shema, urashinjwa na Mama Shema kuko kuva wagera ino aguhamagara ntufate phone, biterwa n'iki? Reba n'agasuzuguro yanyewe. Agasuzuguro? None wafashe umwanzuro wo kuvuga ngo wowe uragiye byako gasuzuguro gusa, njye n'agasuzuguro ndi kumva kabayeho, ndi kumva njyewe katari gakomeye cyane nimba ari ako kantu byaviriyeho, kandi abantu bose kutumvikana birasanzwe, umugore n'umugabo kutumvikana n'ibintu bisa bazavuga ngo zirara zisha bwaca nimba ngo zizima, sinzi ukuntu bizagenda. Ingo zose zibaho barara batukana bwaca bagaseka bakabihisha, ariko se ko numva akantu mwapfuye ari gatoya, wenda nje nazangira ni iki kintu wenda yagukoreye gikabije gituma uhita uvuga ati uragiye? Ese Papa Shema wowe urakeka nk'uko iwe adafite aba ex biwe ashobora gusanga iwe kuri ubu? Aba ex biwe nshobora kuba bafite aza n'abavugisha, ariko njyewe sinza ndeba muri telefone ye. Ariko njyewe afata telefone yanjye yagiye kureba ngo mvugisha ngo mpaka
wenda nubwo amuzi wenda yaramubonyeho mpaka ngo amenye ko twasuye none ibyo ngibyo ukamukurije sinzi afata telefone ye umuntu amenya akaba ari sibi ko umuntu sinaboneye umwanya kandi kuba twarashakanye n'ubundi ntahomba ngiye nubwo twarugana ibiki sinumureka ngo turi kubana n'undi muntu ndetse mama shema ngo kureke kuko nabavugisha kose kandi nza mbavugisha bisanzwe ntaho noja n'ubundi umugore wanje mba mvuga ngo nubwo nabavugisha ntaho noja n'ubundi turi kumwe. Mbere reka ngushimire kubera ko mwangiza umuhuza ariko wenda ku kajambo ngiye kukubwira tutarakageraho ndaza kugira ico mbaza mama Shema nawe. Ico nari ngiye kuvuga ku kajambo wenda tutarakageraho bugatekerezaho kanje mwahisemo ko umuhuza nari ngusabishije kuko mwasubira mugakorana ibiganiro kuri telefone mwenyine mugahamagarana akaguhamagara ukamuhamagara kandi mukiyunga ako wenda bugatekerezaho mama Shema nawe twongere tumubaze. Mama Shema uracyari ku murongo? Ngira ngo wumvise ibyo papa Shema yavuze kuko umusuzugura tushaka kumuha agaciro k'umugabo wawe kandi buriya biravuga ubundi umugabo iteka ryose agomba guhabwa agaciro mu rugo rwiwe akubahwa tumusuzugure. Rero iyo umusuzuguye n'abana ubu babwiye ngo muzosuzugure so rero kuvuga ngo ibi bintu bigende gutyo bigeraho umugabo wawe yumva ko wamusuzuguye bikabije bigeraho avuga ati njewe ndagiye biba byaratewe n'iki kuki utagaruriye amazi ataragera ku nkombe? wenda abandi bamusekera bavuye ku mugabo w'umuhungu ariko njyewe kenshi yanduze yarandishe kuko kugira ngo mushake njyewe nyine wumve umugore wiwe sinzi nari mbuze abandi bandireka nari ndafite ariko namurutishije abo bose ndavuga ngo tugomba kubana kandi niyo ngomba kubaha ndamuntu n'umwe ndetse umugabo wanjye kuko umusuzuguye nta kuba umugabo njyewe naramubaje kandi rwose ariko sinamenye ubundi mutima mbere nubwo yavuze ngo nawe namubwiye ngo tuzotegera ngo nyine abavandimwe banjye ngo dutegereze nabi nuko njye nabonaga akenshi nasangaga amafaranga sinzi icyo yabaga yayakoresheje kandi amafaranga atari makeya yabaga yayagiraga gute ugasanga amafaranga yayafashe sinzi yayajanye rero ndavuga ati ngewe uyu muntu ahayigira gutya akanza n'abavandimwe banjye kuko nibinakomera wenda nakomeza kwigera gutya tuzafasha n'abavandimwe banjye wenda bayaje bareba ese mama Shema hari ubwo wigeze ubona yandikiye uwo mukobwa message wenda igaragaza ko wenda ashaka kumushaka? noneho hari ibihe nyine abana babaga nyine bagafata telefone yanjye baravuga ati telefone yanjye noneho hakaba n'umuntu wenda uko abantu bamuhamagara akababwira ngo nyine bakamubwira ngo mumpe ngo tuvugane akampa telefone nyine tukavuganiraho nyine n'abo wenda bavandimwe nyine baba bari kumuvugisha bavandimwe be nyine tukavuganira kuri telefone kuko abantu babaga rimwe na rimwe bafite yanjye noneho bamara bivugana rero mu mesaje kabona n'umuntu bakundana nkabona n'umugore nyine wiwe ntabwo nyine nashanye urambeshyuye urabeshya nganzo witangaga mvuge kuko nanjye sina uravuga iki wambeshye ntabwo ndi kukubeshera ntabwo najya mu ahangaha ngo nzi kukubeshera kurumva kandi ibyo uvuga njye ngo ese nuba ugusuzugura ku buryo imiryango itabizi ibanza imiryango ntabwo bazi gusuzugura mbibazi ko nubaha umugabo wanjye
iwacu nabo barabizi ko nubaka nubwo nyine abavandimwe banjye turi kumwe n'aha ngaha hari bimwe na bimwe nabo babibona bakabona nko tutari kumwe nawe ukashaka kunyigizayo ukabona ko hari ibindi bintu wenda wibitseho njyewe ntamenya narabibonye ntakamutangire ahantu uri ubu nyine ahantu uri ubu nyine guhamagara ukanga kunyitaba ni hehe ndaguhamagara tunyitaba aho abana bawe kugira ngo babaho cyangwa ntibabaho niba wumva ko nyine wowe wumvaga nyine wandanye wavuze ngo warandaniye ubu mpamvu wagiye niba ushaka uzakomeza ugende nzabaho abahungu banjye mfite aha ngaha kugira ngo aricyo nzoba nta n'icyo nzoba hari na kimwe uje kumenya ko ndetse ntuba waransuzuguye aho guhamagara se guhamagara ari ya neza se unyitabire uranyitaba niyo neza se umbwire neza sinaguhamagara kigera hano muri Afurika ukazabamo uwinyoza cyo uri kumpamagara wowe cyangwa se ushaka ngo uhamagare iki umve mbabwire iki kiganiro si cyo kugira ngo mutukane si cyo kugira ngo mwumvikane nabi ahubwo nicyo kubahuza kandi ndabasaba kuba mwarangiza umuhuza ndabasaba kugira ngo mbabere umuhuza mwiza apana umuntu bateranye njyewe ikintu ngiye kubasaba abantu bose ingo zose zirimo ibibazo tituvuze wenda ngo papa Shema niwe wakoshe cyangwa mama Shema niwe wakoshe buri muntu wese aba afite amakosa yiwe buriya aba bana niko biba bimeze usanga buri umwe afite ibyo akora wabadashima bene uko nguko njye cyo nasaba ku ruhande cyane rwanyu mwembi nuko mwababarirana kandi mwarangiza mukaje ku matelefone none mukavugana mukamenya ega buriya nta papa Shema reka nkubwire nta kikurutira abana bawe ega no kutaba biruhande hari n'igihe abana bakora n'indi mico itari myiza kandi simpamya 100% ko mama Shema yazabwira abashema akomeza abereka ibyiza byawe waramutaye ahubwo azoza agerageza kubereka ibibi bizobe bibi kurushaho abana bazogute burundu niba ukunze abana bawe nge ndumva wakwihanganira ibyo byose byabaye ukababarira umugore mukababarirana mugasubirana njyewe ndumva kabisa ikintu mwapfuye cyaba ari akantu gatoya cyane kabisa ndasaba papa Shema ise wakwemera ko mubabarirana noneho ibyo kubabarirana gusubirana kuduhuza n'ibyo waraduhuje sibyo umwanzuro nicyo tugomba kuwufata icya mbere kuvuga ngo kuba umuntu ngo papa w'abana ndahari ngo gukura ngo abana bagakora batari kumwe na se ngo bakora nabi ese kubaho ndise mbarimo babona nyina ari kunsuzugura Shema akazuba mu gitondo akabona nyina karasuzugura oya karamacira mu maso aho iwe yokura avuga ngo papa ni iki birabutwa nuko yokura atambona ariko atabona asuzugura nawe ejo bundi ni haruguru murabizi abana b'abahungu azotangira azafata agukubye kubera ko yibona nyine ibyo byumvikana niyo mpamvu nahisemo nabo bati reka mbareke abanye n'abana be jewe nzoza wenda ndise ntakizaje kuraho ko ndise bankunda batankunda ntakizakuraho ko ndise 100% mama Shema ni umugore wanje twarashakanye 100% nubwo yoshaka ahandi kandi ndashaka ahandi ako twigeze guhura turashakana dufitanye abana
so aho kuvuga ngo jewe umwanzuro wanjye kuvuga ngo jewe ngume nsuzugurwe abana banje bahari atitanga basi yaba yasuzuguraga abana badahari ariko azasuzugura imbere y'abana we abana bakitegereza kunyigo nta kuntu ubwira oya ibyo uvuga birumvi indege ayashi amashima arabizi neza ko sinzosubira papa Shema reka ngusaba aka kantu mama Shema yemeye kuvuga wenda ngo agiye kwihana ibyo wenda uko yagusuzugura uko yagufataga imbere y'abana wenda birarangiye kuri we urumva utamubabarira nabanza bivuge abanze azompamagare ku ruhande tubiganireho cyangwa bivuge hano nzumve okay none ngere reka nje mbasabisha aka kantu reka mbasaba aka kantu ese mushobora guhanana umwanya mugahamagarana mwenyine mukaganira iby'urugo rwanyu mwenyine ku ruhande papa Shema ugafata fone ya mama Shema mukaganira mukababarirana ikibazo mukakirangiza ku ruhande rwanje twahamagarana nta kibazo kuko n'ubundi kenshi mba numva nkumbuye abana nubwo nabo ndira gutyo mba numva mukumbuye namuvugisha ibyo jewe nabikora mama Shema nje ngiye kugusaba ikintu kimwe nimba icyo kintu cyarabaye kuvuga ngo umusuzugure noneho namusuzugurira imbere y'abana icyo nacyo si cyiza iryo ni ikosa ribi rikomeye umugore igihe cyose agomba kubaha umugabo niyo umugabo yoba ari gito gute ugomba kumwubahira mu bana niyo mwoza mushwana mwenyine aho hirya kuko yaravuze ngo nawe kimubabaza nuko abana baba bahari abana ntibagire icyo babona buriya abantu bose urebye guhera kuri ba sogokuruza wasangaga mu nzu muri saro mwicaye muri guseka mbagera iyo ngiye aho bari bonyine ikoni ikarisha si uko byabaga bimeze kera ariko rero njyewe nasabishaga uyu SP mama Shema nimba wabohoka ukaja guhamagara umugabo wawe ukaja kumuhamagara umubwira ati njyewe ka kantu kararangiye ako kantu ko kugusuzugura kararangiye wenda ngiye kugusubiza icyubahiro cyawe nimba mama Shema by'ukuri niba ugishaka kubana nawe ndumva ako kantu ari akantu koroshe wakora ibyo nakubwiye ngo ariko mbese ndumva mwubaha rero n'ibintu nyine ari kugenda mbeshera ngo njye ngasuzugura ngo nzagira gute ibintu byose neza numva nyine nta mutima n'umwe afite nyine akeneye nyine ngo mubire mu buzima rero avuga byose ari kumbeshera njye ntacyo bikanawe pe namubashe iminsi itanu turi kumwe nawe ariko ntabibone agashaka kunaniza kugira ngo wenda amagambo nanaza ari njyewe aturukaho ariko ndamwiyorera nyine ngiye gukomeza kumwereka nyine ko turi kumwe nta kibazo ariko ngabona gusa ashaka ngo dukorogane nta kindi nanashaka n'undi mugore abazavuga ko wenda ari njye byangiritse ngo ari njye mubi ese mushobora kunyemerera njyewe nkavaho mugasigara muganira mwenyine mukakemura ibibazo igihe yafashe umwanzuro akagenda muri Afurika atangiye ndetse yafashe nk'igikoresho cy'ikintu cyangwa ngaho kidafite agaciro yafashe nk'umugore we mureka agende kumva uwo nguwo yumvaga yishingikirira ko azamubera umugore ntagende ariho asanga niba ari nabo bari kumwe ntabwo mbizi ariho babana njyewe agenda ndeke byavuga ngo naramusuzugura imbere y'abana kuko nanjye sinabikora kuko ntabwo nzi umwana mukuru ukumva ntubashe umugabo wanjye nibyo mugabo wundi mukubaha mwereka kumubaho kuko yambyariye abana rero ibyo yirirwa beshangu ikintu gisumbishe ko yari nabeshe ngo yubake mu mawandi ariyo yaramwubaha nabeshe oya mureke ibintu byo gushwana njyewe ari kumva iyo bitamuturutsemo naramuhamagaye igihe kenshi kugira ngo tubirangize kuri telefone
ntibuje hanze ariko mu gihe byamaze kugera hanze byo ntakundiye umunsi wari mu kumpamagara ntakundiye no kuntesha umutungo ari kuvugana na telefone ngo abo bana iyo bakenera wenda ngo basuzugane n'abana iyo bakenera aba yarabasize mama Shema ushobora kunye abereka ko wenda mama wabo ari gito wenda abana nabo bashaka kumenya kuri bakamenya wenda ko njyewe nyine wenda mubangamiye abana kuko urera bakora se umunsi mwiza bari kumunsi z'abagabo none barangaza ja mu bandi bagabo gashoboye cyane ngo bawe babonaga ko ahandi wenda banze urugo rurimo abana wenda n'umva n'ibintu biri kujyana biri amaze ukazana se bakuru bawe n'abasaza bawe ukarunda mu nzu hari ijambo se nabo rigifite ni gute umugabo kandi rwose nuko ndabona gutangiye kumwirengagiza maze kumfata nk'inshinga yariyahaga n'imbwa hazi ikintu cy'ikivanga n'isaba gusubiraho nawe ni ko wamfashe rero ugiye wafashe ntacyo nzoba hari na kimwe ntacyo nzoba hari n'ikintu na kimwe pe ntacyo nyine uzoba ushaka umugore wawe uwo ukunda uwo wirirwa guhamagara buri munsi ukamuhutisha nka guhamagara kwa makuru n'ijyanye kuri telefone yaje kureba n'uwo mwavuganaga ngasanga ari wa mukobwa muvugana papa Shema ushobora kwemera ukaza kumuhamagara nyuma y'ikiganiro rero kandi niba mvugana nawe ntabwo mvugana nawe agenda avugana n'umugore wiwe njyewe sinjye umugore wiwe oya oya ibyo bintu ntabwo ari byiza singusuzugura kuko ibintu wakoze warambabaje mu gihe wabonye ko ushobora kwifatira imyanzuro yawe ngo ugende ndungishije inama ndungiye ngiye aha sigara ashaka umuntu ese mama Shema abo bavandimwe bawe murabana wari uri kumwe n'umugore wawe ubona nunyitaba wenda ndababangamira soni ubona nagutesheje umuco wenda amuhamagara kuguhamagara nateze nishimye kaza wari ugiye ku mugeni sinari ngusize rero se ngende umugeni ko nshaje oya mureke ibyo bintu njyewe reka mbaze mama Shema akabazo ka nyuma ngana ku musozo ese abo bavandimwe bawe wabazanye mu nzu ntabwo mubana mu nzu babitiye mu nzu nyine umwuga kumva nk'ukwezi babona akazi bose bahita baja mu nzu zabo nyine bose bahita bakodesha hamwe nyine bamwe nyine bahita bagenda ukwabo ariko bikukubesha noneho umusaza kuko ariwe mutoya kuri nyine kuri niwe wagarutse niwe turi kumwe mu nzu yagarutse n'abari gufashe bayagiye wamugaruriye iki yagarutse kuva kera nubwo karagiye kubasha ngo bose bararara mu nzu niyo muntu namugaruriye none se si umuvandimwe nanone njyewe ngendesha inama akakwemerera aze cyangwa utaza ariko ntiwangendesha nawe ngo umusaza ngo yaje yagarutse gakera ko wadusize kandi ndi kuguhamagara ukanyihorera oya nubwo yagarutse n'ubundi yakaza kandi abahungu bagira uburakari bwinshi iyo akamubwira ngo ese umugabo ubundi umugabo wifata ngo yurira indege gusa ngo aragiye iyo akamubwira ngo uzivongere kumugati uzosanga ubwishe bw'umushaka ubundi bavuga ngo bari baragiye ngo mu zabo nzu ubundi bahora mu waje mu gito umunsi bandika bagiye ku kazi bakazavuga ku kazi ni mu waje ni ukuja muri firigo ni ugufata ibintu waje njyewe nazanye ngashyira muri ni ukuvuga ngo ugasanga ye ejo ngasanga uri ntiyarababaga kari ukuri yabona ni ukuri arabesha pe gusa uko yagera iwanjye muri weekend ari bwabona n'umwanya okay iki kiganiro twari twateguye cyo kugira ngo tubahuze ariko ndumva bitunaniye rero ndaza gusubira mvugishe buri umwe ku ruhande ndizera yuko bizagenda neza kandi bigatungana ibyo ni njyewe icyambere ndamwubaha akamwubahirira umuryango wabo njye mu muryango wabo nta muntu n'umwe dufite icyo dupfa nawe pe
rwose ari kubera uzaguhuze se na murumuna wiwe nawe yakubwira ko nta kintu azi nyine ngiye anzi bo wenda cyo muri famiye yabo ngo wenda ngo banza niba ngira gutya akimenya se niba bagushatse papa wanshatse ufite abandi ukunda noneho bavuga ati reka byo kumweza ko turi kumwe rwose tutari kumwe yeme mureke iki kiganiro ntabwo nashakaga ko kiba kibi, ni nayo mpamvu papa Shema mureke iki kiganiro gikumire tikibe kibi, tukigarurire hafi. Turaza kuganira na papa Shema ku ruhande na mama Shema tuganire. Noneho ahangaha kanje nyine mwiyambaje nk'umuhuza, mbese niko twabyita. Ni ukuvuga tayari ahangaha nanje namaze kumva ahantu hari uburemere bwinshi, nanje niyo nza kureba gerageza uko nshoboye, kandi buri umwe reka mbasabe, buri umwe nabona uwaba muhamagaye ntiyange gufata uwabo. Rero mwakoze cyane kuba twabatumiye kuri iki kiganiro cyacu, mukaba mwatwitabye kuri Ruta TV1. Mwakoze cyane, ndabashimiye cyane. Ahasigaye icyo mbifuriza kuzubakana, kuzagira urugo rwiza, urugo rushimishije, urugo abantu bose bazifuza, urugo rw'intangarugero. Niko mbifurije, kandi mbifurije amahoro masa, murera abana banyu neza bafite ise na mama wabo ku ruhande aho ngaho hafi yabo. Hanyuma ndabashimiye, mwakoze kutwitaba. Ndabizi muri Amerika abo ngabo mwebwe muri amasaha ageze kure cyane y'ijoro, wenda twe hano muri Afurika nitwe tugifite amasaha hafi ya kumanywa, ariko mwakoze cyane, ndabashimiye.